Muraho neza bene data. Imana ishimwe iduhaye uyu mwanya mwiza wo kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana, kandi dushimiye mwebwe mwese ababashije gukomeza kuba mu mwanya mwiza wo kuza musangira ijambo ry'Imana. Imana ihabwe ishimwe n'icyubahiro kuko yakomeje kubaha izo mbaraga, kandi ni ngombwa kuko igihe turimo nicyo gihe cyo kugaragara no kugaragaza imbaraga ziri muri twebwe n'imibanire yacu n'Imana. Rero reka dusome tudatinze w'ijambo rigufi riri mu buhanuzi bwa Yesaya ibice 28 umurongo wa 20. Ijambo riragira riti, erega urutara ni rugufi umuntu atarambirizaho, kandi akarago ni intabure kitakwira umuntu. Ndasubiramo, erega urutara ni rugufi umuntu atarambirizaho, kandi ikirago ni intabure kitakwira umuntu. Amen. Twongere dusome muri Zaburi ya Dawidi ibice 4 umurongo wa 9. Bibiliya iragira iti, nzajya ndyama nsinzire niziguye, kuko ari wowe wenyine Uwiteka umpa kuba amahoro. Amen. Nzajya ndyama nsinzire niziguye, kuko ari wowe wenyine Uwiteka umpa kuba amahoro. Amen. Rero Imana ishimwe iduhaye uyu mwanya kugira ngo tubashe kuganira ijambo ry'Imana. Buriya Imana tuyikunda bingana nuko tubana nayo. Urukundo dukunda Imana rungana nuko tubana nayo, cyangwa se mbana nayo nawe ubana nayo. Nuko nyikorera nuko uyikorera, nirwo rukundo. Urugero rw'urwo rukundo nuko rungana. Hari igihe abantu bibera mu emotion yo mu materaniro gusa, ari nayo mpamvu mwumva abantu benshi bagenda bacika intege bananirwa. Nukuba bararanzwe n'ama emotion gusa yo mu itorero mu bwinshi. Rero bagera mu gihe bagomba kubana n'Imana bonyine bikabananira kandi bikabatsinda. Mwibuke ijambo nagiye kenshi nigisha mu uyu mwaka ushize, rivuga ngo Imana ihamagara umuntu ku giti cye, ikureba ku giti cyawe, ikuzi nkawe. Ntabwo Imana ihamagara abantu ku bwinshi, ntirebera abantu mu buririmbyi, ndihamagara ikidiyakoni. Ihamagara umuntu ku giti cye. Ubu rero niho ku giti cy'umuntu Imana irimo ireba. Ibihe birashika ko umuntu Imana agomba kubana nayo wenyine ku giti cye. Ari nayo mpamvu buryo kenshi nabivugaganye, umuntu agomba kumenya kubana n'Imana we wenyine ku giti cye. Ukagira amasengesho ya rusange, ariko ukagira n'ayawe ku giti cyawe ashobora kugutunga. Ukamenya gusoma ijambo ry'Imana no kuganira mu bantu benshi niki, ariko ukamenya no kubana nayo ku giti cyawe. Aho niho umuntu akomerera, niho ubanira, niho ugirana ubucuti bukomeye n'Imana, ubusabane bw'umuntu n'Imana ku giti cye. Aho niho umuntu akura imbaraga zimutunga mu gihe nk'iki, mu gihe kidakwiye. Izo mbaraga z'Imana n'imibanire yawe bikagutunga, bikagutambutsa aho abandi batari gutambuka, bikakunyuza aho abandi batari kunyura, bigatuma unarindirwa aho abandi barimo bahemukira batarimo barindirwa. Rero bene data, mureke dukomerere mu mwami wacu. Rero iyo twibereye mu bitangaza gusa, burya hari igihe ibitangaza nabyo bitaza ari n'ibisubizo. Burya ibitangaza, iyo babwiye umuntu ngo abonye visa ya Amerika, abonye iki, burya byari ibitangaza, umuntu akavuga ngo ni igitangaza. Ariko ubu ntekereza ko atari n'igitangaza, kuko n'abaharuwayi bahabazi n'iwacu babyemera. Cyangwa umuntu abonye imodoka kikaba igitangaza. Ubundi igitangaza gikomeye ubu abantu wenda bafite n'ugukira corona.
ariko nacyo si igitangaza, njye sinakiti igitangaza gikomeye nuko umwana w'Imana yahindutse umuntu ku bwacu, ku bwanjye, ku bwawe, kugira ngo aducungure tugira tubona agakiza. Icyo nicyo gitangaza gikomeye. Rero mureke ibyo twari ijambo ry'Imana twahawe niryo kugira ngo ridutunge mu gihe nk'iki, ni kugira ngo ridutunge mu gihe nk'iki, ridukomeze, riduha imbaraga, riduha ubuzima mu gihe nk'iki, igihe hatari amateraniro, igihe tudafite uburyo turirimbira hamwe, igihe tudafite uburyo dusengera hamwe. Ijambo ry'Imana rigomba kudutunga mu gihe nk'iki, rikatunyuza ahantu nk'aha ngaha. Kuko ubu muri mwisi hari isi ebyiri, hari iyi si fizike, iyi si tubona, iyi si tureba irimo ibimera n'ibiguruka n'ibikuruka turimo, hakaba n'isi y'umwuka. Muri iyi si turimo igaragara niyo si irimo ibibazo, ni nayo irimo korona mu migabane yose. Ariko isi y'umwuka nta korona ibayo, nta korona ibayo, haba amahoro. Rero ibi bihe, reka mbe nkubabwiraho ibihe. Burya ibihe ni nk'umutozo, umutozo wa wundi uvuruga amata. Ibihe iyo bije bihinduka nk'umutozo bikavuruga isi. Ubu ibibazo dufite bimeze nk'umutozo urimo uvuruga isi, bigatuma iyi kirize yose iba, indwara, mu bukungu n'ibindi bintu byose namwe mubona bizakurikiraho, n'ibiriho n'ibindi bizakurikiraho hanyuma bitewe n'iki kintu. Aha rero niho dukwiriye kugaragara tukamenya yuko mu isi ni ngombwa ibihe nk'ibi ngo bigere, kandi abantu babyinjiremo, tubyinjiremo turi mu buryo bubiri. Hariho abantu bari mu isi n'ubuzima bwabo bwose, ariko hariho abandi bari mu isi ariko ubundi buzima bwabo bw'umwuka buri mu isi y'umwuka, ari naho dukura imbaraga zidufasha, zidukomeza, zituma turindwa. Kuko mu isi y'umwuka nta kirize ibayo. Kirize abayigira ni abatarigeze binjiramo neza ngo umwuka w'Imana abane nabo kandi abashe kubakomeza. Jambo rero turimo tuganira, tugiye kuganira, ni ijambo rivuga ngo ntaho kuruhukira hariho muri iyi si. Muri iyi si ntaho kuruhukira hariho, nta hantu ho kuruhukira hariho. Ahantu ho kuruhukira ni muri Yesu. Muri Yesu niho hantu ho kuruhukira honyine. Ijambo ryatubwiye ngo urutara ni rugufi, n'ikirago ni intabure kitakwira umuntu. Urutara narwo ni rugufi umuntu atarambirizaho. Iyi si yacu imeze nk'urutara turiho, ni nk'uburiri. Bibiliya yavuze urutara, ariko urutara mu yandi magambo ni uburiri, ni igitanda mu mvugo z'iki gihe. Ikirago nacyo ngo ni intabure. Reka tukigire ikirago muri iki gihe ntabaciyorose. Ni ikuvure, ni ikiringiti, ni ishuka. Ibyo nabyo iravuze ngo nabyo ni intabure, ni intabure. Byaratabutse, ntibikwira umuntu. Tekereza nawe akariri kagufi, wenda ntiwakaryamyeho, ariko uburiri bugufi nturambya. Urambije amaguru agira ibibazo, nanone wazamuka wayigiza haruguru, umutwe nawe ruguru ukagira ikibazo. Nta kurambya, umuntu aripfunyapfunya. Bivuga ngo ntabwo wiziguye, ntabwo wumva ko wisanzuye. Oya, uko ni ku isi imeze. Mu isi ntawe urambya, nturambya kuko ni ngufi. Niyo mpamvu ikibazo kiyirukankamo mu mwanya mutoya kikayikwira, abantu bose bakaba ngo cwe bagaceceka. Ni ngufi, nta kurambya, nta kurambya kurimo, nta kurambya. Ndetse no mu mazu y'abantu kurambya kuragoye. Muri ino minsi abantu bari mu mazu baratuje, barasa naho baruhutse, kubera ko nta kazi karimo gakorwa. Birumvikana abantu baratuje, bari mu mazu bararuhutse, ariko mu yandi magambo bararushe. Ubu niho barushe. Niyo mpamvu mu isi nta kuruhuka kubaho, ntaho kuruhukira hariho. Abatarimo bakora akazi,
yewe bakaba bakirimo banahembwa, bakaba banahembwa batakoze, bararushe kuko ntaho kuruhukira hariho. Araryama ku buriri bwe bwiza buriho matora nini cyane n'igitanda kinini cy'amadubure, uryama werekeye aho ushaka, akaruha, imbavu zikamurya, umugongo ukakurya, n'ibindi byose bikakurya, ugahindagurika ukageza aho wumva n'ibikurya birimo kandi nta birimo, kubera ko urushe. Ni mwisi nta kuruhuka, ntaho kuruhukira hariho. Ukiyorosa ibikuvure ushobora kwishira hejuru kumva n'umwuka ugiye gushira, ukumva reka da, n'ibiringiti bihenze byiza cyane n'amashuka meza, ariko kumva urarusha, ukumva wapi byanze, kumva bananiwe, abitotsi bikabura. Kubera iki? Ni ukuruha. Abantu bararusha, mwisi ni umuruho, kandi abantu bararuhutse ko bararya bicaye bari mu mazu. Bababwira ati nimugume, ni guma mu rugo, guma mu rugo. Nta kintu umuntu aba arimo akora, mu yandi magambo ni ukurya no kuryama. Ariko ngaho ba nk'uwitekerezaho, ntabwo urushe, nturushe. Abantu bararushe. Urutara ni rugufi, urutara ni rugufi, isi ni ngufi, isi ni ngufi, ntaho kuruhukira hariho bene data. Abantu reka manze nsubira inyuma tutaragira muri iki kibe mu bibazo turimo. Umuntu aracuruza kunguka, mu gihe gitoya akaba arahombye, ugasanga aya mafaranga yara uruta. Kubera iki? Urutara ni rugufi. Umuntu akiga akarangiza, yewe akagira amahirwe akabona n'akazi keza, bwaca bakagukuramo nta na nteguza, bakagukuramo rwose, ukisanga wicaye wabuze aho werekera. Bereke karago n'intabure ndikagukwira, ndikagukwira nta buryo. Ugashaka umugore mwiza cyangwa umugabo mwiza, mwamara kurushinga abana bakabura, cyangwa gucyana inyuma kukabaho. Kubera iki? Urutara ni rugufi, urutara ni rugufi, nta kurambya mwene data, nta kurambya, ntaho urambiriza. Itonde, ntaho kurambiriza mwisi hariho. Cyangwa ibirwara bikaza, umwe akamugara undi akabatya, sidika, yewe tureke noneho na sida na korona ikaza. Urutara ni rugufi, urutara ni rugufi, urutara ni rugufi. Akarago ni intabure, ukubaka inzu nziza, ukabona birakunze, ni byiza rwose, ukayitaka ugashiraho n'amajaride n'ibindi, bwaca cyamunara ikaza ikayikubitana ikayijyana. Kubera iki? Akarago ni intabure, ni intabure, ntabwo gakwira umuntu. Ntabwo uryama ngo wumve ko wiziguye. Karago ni intabure. Umuntu akiga amashuri wayarangiza, ugashomera imyaka 5 igashira, diplome zibitse mu nzu zikageraho, usanga imikungugu yarazitonze hejuru, kandi warize ukoboka, warigoye, waravunitse. Kubera iki? Ntaho kurambiriza hahari, ntahahari. Uwakabonye nawe, abo bakorana bakakugenza, bakaguca hirya no hino, bakagucuruza, bakakubeshera, bakaguhimbira, ibyo byose bagushakisha, ugasanga ni ibibazo. Wazugera mu kazi ugahora usuhuza umutima, kandi wumvaga ngo ni igisubizo. Nta gisubizo, nta gisubizo. Ahubwo akarago ni intabure, ndikagukwira, nukashira ku maguru, mu maso harasigara, nugashira ku maso hepfo amaguru arasigara, ubukonje buze. Nta na hamwe, nta na hamwe mwene data, ntaho kuruhukira, ntaho. Ibibazo ni ibibazo. Undi we yagira amahirwe yayabona, ibiryo byiza bikaza bikaboneka, ibisubizo cy'umuntu ataryaga akakibona. Wagira ngo urigira imbere, uwagira ngo igihe cyo kurambya, wumva warambya, wumva ugira ngo ahari urarambya. Urutara ni rugari. Reka da, wikoza kwa muganga bakakubwira ngo diabete,
bakakubwira ngo ni impyiko, ni umwijima, ni za hepatite C, ni umutima, ni iki, mbega isi. Iyo niyo yasi ya mbere nakubwiye, ibyo nibyo biyibamo. Ibisubizo byabyo nuko niko biza bimeze. Bagahita bakubwira ngo bya bindi byose warugezeho warubonye witaga ibisubizo bibaye ibibazo. Nduzongera kubikoraho, nduzongera kurebaho, ugahindukira ugasubiraho wahereye. Kubera iki? Urutara ni rugufi. Ntabwo urambya ngo wumve ko wuzuye isi. Oya, nakaringiti ni intabure karatabutse. Uko ukabona kose ni intabure. Ni intabure mwene data. Umuntu akagura imodoka ikamutembeje. Hari uwo nzi yatembesheje iramwica atarayigeza mu rugo avuye kuyigura. Icyo cyari igisubizo ariko kivuyemo ingorane. Kubera iki? Urutara ni rugufi. Ni rugufi ntaho kurambiriza. Ugira ngo uramze ugasanga ni ibibazo. Ibyo kwiyorosa ugira ngo uriyorosa harusinzire. Ugasanga ni intabure biratabutse byose byo wita ko byari bizima. Ni ibibazo. Ni ibibazo. Mwene data. Nagira ngo nkwereke ku isi. Uko ni ku isi imeze. Ntaho kurambiriza hariho. Niyo mpamvu babwira ngo mwese, Bibiliya iravuga mu gitabo cya Matayo ngo mwese abarusha n'abaremerewe ni muzi wanjye ndabaruhura. Aho honyine niho dushobora kuruhukira. Nabo bavuga ngo bacitse intege nge biza bintangaza. Umuntu yacika intege akava kuri Yesu akajya he? Nujya mu isi irakubona. Urasanga urutarari rugufi. Nakaringiti ufite ari intabure. Wajya kurinde. Nta handi hariho. N'abatari bamuzi bakwiye kumumenya bakamenya ko Yesu wenyine niwe wavuze ngo abarusha n'abaremerewe ni muze ndabaruhura. Nuwo mu gitabo cy'itangiriro haravuga ngo n'indogobe y'inyamaboko yunamishije urutugu kugira ngo yikorere ibibazo dufite byose. Nta wundi ushobora kubyikorera. Wamukura hese ko abantu bose bari mu nzu ari ce. Wundi wakwikorera ibibazo ninde? Ni Yesu wenyine gusa. Ni Yesu niwe mwami wenyine gusa. Kandi ijambo riravuga ngo ntawo mu bamuhungiyeho uzakorwa n'isoni. Ntawe. Abakorwa n'isoni n'abadafite Yesu. Ariko wahungiye kuri Yesu aravuga ngo ntawo mu bamuhungiyeho uzakorwa n'isoni. Iyo tumuhungiyeho uwo niwe wenyine gusa, niwe ushobora kuturuhura tukaruhuka mu mutima tukagubwa neza. Nubwo twarya rimwe nubwo twabibura ariko tukamenya ngo hirya yibi hariho amahoro. Hirya yibi hariho gutabarwa. Kuko abamwiringiye baratabarwa. Abiringiye Uwiteka baratabarwa. Bene data reka mbabwire ngo mu bihe ngibi niho dukwiriye kurushaho kwegera Imana. Harabo nabwiye ngo twirinde ubu iki kirasa n'igipimo twinjiyemo. Nitugisohokamo tuzagisohokamo Imana yadushize ku rugero. Mu urugero rukwiye buri muntu wese. Yobu yaravuze ngo henga mpimirwe ku minzani iresha kugira ngo ndebe niba intambwe zanjye zarateshutse. Mwene data ndakugira inama yo kureba buri munsi uzujya ku munzani urebe ko intambwe zitateshutse inzira. Icyo nicyo cy'ingenzi. Numvise hariho mwene data waganiriye ejo bundi aravuga ngo twegere Imana. Bintera kwibuka rya jambo navuze cyane muri uyu mwaka ushize cyane ryo muri Yakobo 7 ibice 4 murongo wa 7 no ku 8 gato havuga ngo murwanye Satani nawe azabahunga mwegere Imana nayo izabegera. Mwibuke ko hari ijambo twakunze kuvuga rivuga ngo iyo wegereye Imana Satani ahita ahunga kuko Satani ntiyegera Imana. Rero ibanga riri aha n'ukwegera Imana nk'uko uriya mwigisha yababwiye n'ukwegera Imana. Ntabwo ari ugucika intege no kuzimuza Imana no kuvuga amagambo ataba. N'ukwegera Imana niyo seule solution ihari. Nico gisubizo kiriho cyonye. N'ukwegera Imana. Kwegera Imana tukegera Imana. Iyo twegereye Imana Satani araduhunga. Nibindi twakavuze nibindi twakarebye nibindi twakumvise nibindi byakanyuze muri twe. Kuko burya umuntu acumura mu nzira nyinshi. Ducumura mu bitekerezo, ducumura mu byo tuvuga, ducumuzwa n'ibyo tureba, ducumuzwa n'ibyo twumva, ducumuzwa n'ibyo dukora. Iyo twegereye Imana utwo tugira twose imbaraga z'Imana ziradukinga. Imana ikatwambika
imbaraga. Bene data, reka mbifurize kwegera Imana. Mureke twegera Imana, ni wo muti wonyine, ni nayo nzira yonyine kandi aha bizagaragara. Niho nari ngiye kuvuga ngo tuzasoke muri iki kibazo tudahumura umwotsi. Mwibuke ba basore batatu basohoka mu itanura ry'umuriro, binjiyemo babosha imigozi, ariko basohotse iyo migozi yacikaguritse, ariko ntibahumura n'umwotsi. Iyo twinjiye mu kigeragezo, ubundi Imana naho niho naturebera, aho niho turebera. Nta nabwo tuzagororerwa tudafite ibyo twanesheje, n'ibindi bitari bizaba. Simbyifuza, ariko nzi ko itorero ntabwo rizajya mu ijuru ritabanje kugenda rinyura mu masekuse, mu bintu bimeze nk'ibi, aho tugomba kugaragara, tugaragaza ubutwari bwacu, tugaragaza ko uwo twizeye uwo ari we, ntabwo wari uwo kurata igihe cy'izuba, igihe cyo guhaga, igihe cyo kunezerwa, igihe ni igihe cy'ibibazo. Aho niho turebera akavuga ngo uzi kwihangana. Burya ni nayo mpamvu kenshi nkunda kubwira abantu ni hari igihe Imana rero ikabona ntikwiye kuguha ibyo yakaguhaye, kuko bishobora no kukubera nabyo ikigeragezo. Niba rero tudashobora kunyura mu gihe nk'iki, tugatsindirwaho, n'ibindi byose n'ibindi twagahawe nabyo twabitsindirwamo. Mureke duhagarare neza, twegera Imana, ijambo ry'Imana twereka ko nituyegera nayo izatuba hafi, kandi niyo yonyine gusa ifite imbaraga zo kutuneshereza. Reka nzoze mbabwira aya magambo y'abantu b'abahirwe abaribo, kuko turahiriwe. Dawidi yaravuze ngo nzajya ndyama nsinzire niziguye, ngo kuko Uwiteka ari wumva kuba amahoro. Aho ni muri Yesu gusa niho dushobora kuryama tugasinzira twiziguye, ukarambya wiziguye, kuko niwe uduha kuba amahoro. Muri Yesu turaryama tukarambya, muri Yesu turaryama tukabona ibyo kwiyorosa, idusasira agakizi katworosa urukundo rwayo. Aho icyo nicyo gishobora kutugeraho kikadukwira, naho ibindi byose ni intabure. Ibindi byo mu isi ni intabure, ubutunzi ni intabure, amafaranga ni intabure. Mwibuke hariya mu bihugu bya mwarebye namwe, amafaranga bagezaho bayata hanze, bayashira hanze, babona bararangiye, babona ntacyo amaze, ibigega babitse byose babisuka hanze, bibura n'ubitora. Mwene data, byabuze ababitora. Amadolari araryoha ni meza, ariko yaheze mu mihanda, barayakandagira, batambukana imodoka ziyacyaho, n'imbuga zirayakandagira. Kubera iki? Ni intabure, nta kurambya kugihari. Aho turambiriza ni muri Yesu. Niho Dawudi yavuze ngo muri we ngo nzajya ndyama nsinzire niziguye, ngo kuko Uwiteka ari wumva kuba amahoro. Bani tugirire neza. Reka mbabwira abahirwe, hanyuma mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana, aricyo gitabo cya nyuma, yagize amahirwe, Imana imwereka, iramubwira ngo niyandike ibyo abonye, ibiriho n'ibizaheruka ibindi. Ni ibintu bitarabyandika, ariko sibyo ngiye kuvuga amahirwe 7 yavuze muri iki gitabo cye. Ihirwe rya mbere yarivuze mu gice cya mbere n'umurongo wa 3, aravuga ngo hahirwa, wumva abahiriwe abari bo ukuntu bibusanye n'ibyisa abantu bita abahiriwe. Aravuga ngo hahirwa abasoma ubuhanuzi bw'iki gitabo kandi bakabwumva. Hahirwa usoma amagambo y'ubu buhanuzi, hahirwa n'abayumva bakayitondera. Ngaba bahiriwe n'abasoma iri jambo ry'Imana bakandi bakumva ibirimo bakanabyitondera. Ngaba bahiriwe munsi y'ijuru muri iyi si. Nanejejwe n'akantu numvise ku mugabo umwe mwiza w'Imana, yaravuze ngo munsi y'ijuru, munsi y'isi nta yandi mahirwe, nta cyubahiro. Yaravuze ngo nta cyubahiro, nta butunzi, nta kindi icyo ari cyo cyose cyangana no kumenya Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ukamwakira kandi ukamwizera. Nta kiruta icyo. Rero amahirwe ni ukumenya ubuhanuzi bw'iki gitabo, gusoma no kumva no kubyitondera. Amahirwe ya kabiri ni ku bice 14 umurongo wa 13, ahandi havuga ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami, ngo umwuka nawe akavuga ngo baruhuke imihate, ngo kuko imirimo bakoze ijyanye na igihe bakurikiye. Umva bahirwe, nabahamwa n'umwuka wera barangije urugendo.
ubwo ga nibwo buhamya. Burya buhamya bwose turunda hejuru y'abantu, burya nta gaciro. Nukugira ngo duhumurize, dufariji, dufasha abantu bari aho ngaho n'abandi batizera bumve ko hari amahirwe. Ariko ubuhamya bukomeye ni ubuhamya bw'umwuka wera. Umwuka akabihamya akavuga ngo ye, uyu mudamu, uyu mugore araruhutse, uyu mugabo araruhutse, uyu musore araruhutse, uyu mukobwa araruhutse, kuko imirimo yakoze igiye imukurikiye. Ubwo ni ubuhamya bw'abantu baba barangije urugendo kandi bwiza mwaba muri isi. Ubuhamya bwa gatatu muri mu bice 16 umurongo wa 15 mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana. Aho niho ngenda mbabwira. Haravuga ngo hahirwa uba maso kandi akarinda imyenda ye. Hahirwa umuntu uba maso akarinda n'imyenda ye. Burya hari imyenda, hari umwenda. Umwenda abantu bazambara w'abantu b'Imana. Birakwiye rero ko uwo mwenda tuwurinda. Hahirwa abawurinda. Hahirwa abarinda uwo mwenda. Abawurinda n'abitwaye neza mu bihe nk'ibi, n'abanyuze mu bigeragezo neza bakagira kunesha. Havuze ngo hahirwa, ngo dore nzaza nk'umujura, ariko hahirwa uba maso akarinda imyenda ye kugira ngo atagenda yambaye ubusa. Buriya hari umwenda umuntu Imana yambika abantu bakagaragara neza. Umwenda wa mbere ni imirimo y'abera mu bice 19 n'ubundi umurongo wa 7 harabivuga. Ariko hari undi mwenda twambara tukiri hano kwisi, uwo tuzawambara tugeze imbere y'Imana. Ariko uwa mbere twambara n'ubwiza bw'Imana. Mwibuke na Adamu burya acumuye yahise yisanga yambaye ubusa. Burya yasanze yambaye ubusa suko hari ikindi cyari kibaye, ni umwenda w'ubwiza bw'Imana wari umukuweho ngo yireba abona yambaye ubusa. Bombi n'umugore bariruka bahunga mu maso y'Imana. Umuntu rero yatambaye nta hangara kugaragara imbere y'Imana, ntashobora gutinyuka kujya imbere y'amaso y'Imana. Agaragara nk'uwambaye ubusa kandi yambaye imyenda, yambaye amakositime, yambaye ibintu byose yifurebye yikwize, ariko imbere y'Imana agaragara nk'uwambaye ubusa. Rero ubwiza bw'Imana iyo tubwambaye ni umwenda mwiza tuba twambara, n'Imana yatureba ikanezerwa kandi tugatinyuka, bigatuma dutinyuka kwegera imbere y'Imana kugira ngo tubashe kugira icyo tuyibwira. Abahirwe Imana idufashe tukomeze twumva abahirwa baribo. Ijambo rya 4 ni murongo wa 19 ibice 19 umurongo wa 9 haravuga ngo hahirwa batoranijwe cyangwa batorewe ubukwe bw'umwana w'intama w'Imana. Abo ni abatorewe. Hahirwa batorewe ubukwe bw'umwana w'intama w'Imana. Abo ni abahirwe, nibo bahirwe Bibiri yitubwira. Ni abahirwe beza, abo barahiriwe nabo. Barahiriwe abatorewe ubukwe bw'umwana w'intama w'Imana. Abo nibo bafite amahirwe, kuko abo bazaba banesheje isi, bazaba banesheje na kamere. Ibyo bintu bazaba babinesheje. Banesheje n'imibiri, imibiri yabo ari ikoreramo kamere, banesheje n'iyisi. Iyi si nayo iri mu ibi bigeragezo turimo duhura nabyo. Iyi siga nta kindi ni ibiyambaye, ibi nibyo byayo. Harimo ibigeragezo, ntabwo isi iryoha, iryoha ibishye. Iryoha mu gitondo nimugoroba ikabiha. Rero hahirwa batorewe ngaya mahirwe. Abo nabagize bate? Nabanesheje kamere, nabanesheje iyi si irimo ibi bigeragezo, birimo inzara, birimo corona, birimo n'ibindi bibazo bitandukanye. Imana idufashe, iduha imbaraga zo kubasha guhagarara neza. Icya 5 ni mu bice 20 umurongo wa 6 haravuga ngo hahirwa ufite umugabane. Ahantu haranejeje cyane. Haravuga ngo hahirwa ufite umugabane wo kuzuka kwa mbere. Uwo nguwo ni umuhirwe ngo kandi ni uwera, kuko ngo urupfu rwa kabiri ntacyo ruzamutwara, ntirumufiteho urutaro, ntirumufiteho uburenganzira, nta burenganzira rumufiteho. Ufite umugabane. Hahirwa ufite umugabane mu muzuko wa mbere. Bene data, reka mbabwire kuko umuntu w'Imana wese utazaboneka mu muzuko wa mbere, umuzuko wa kabiri ni ukuzukirwa gukorwa n'isoni no gusuzugurwa iteka ryose. Ngaba bahiriwe hano munsi y'ijuru.
ntabwo ari barimo barya gatanu kangahe. Mureke twihangane, mureke dukomerere mu mwami no mu mbaraga ze. Cyakora ufite icyo afite nagerageze afasha abandi, yegera abandi, agira icyo abamarira, kuko azaba arimo ategura imirimo. Niyo mirimo, ya mirimo twavuze haruguru, abahiriwe ni abakoze imirimo. Kandi imirimo ntikorwa mu gihe cyiza, ikorwa mu gihe nk'iki abantu bashobora gusangira ibyo bafite, bashobora kugerageza kubisaranganya. Abo nibo bahiriwe rero iyo mirimo Imana irayibashakiraho. Reka nihute, amasaha yanjye, umwanya wanjye urarangiye. Icya gatandatu, amahirwe. Jambo rya gatandatu kubahiriwe ni ibice 22 murongo wa 7. Haravuga ngo hahiriwe uwitondera amagambo y'ubu buhanuzi, akitondera amagambo y'ubu buhanuzi, uyitondera, uwo ni umuhirwe, arahiriwe, arahiriwe rwose. Abo nibo bahirwe Imana ikeneye. Mwene data, reka nkubwire ngo gerageza ube mu mubare w'abahirwe, kuko yaravuze ngo dore ndaza vuba. Hahirwa uwitondera amagambo y'ubuhanuzi bw'iki gitabo. Ubu butumwa aho twabwumviye n'ubuhanuzi, ubundi ubuhanuzi bukuru ni ijambo ry'Imana. Rero aravuga ngo dore ndaza vuba. Hahirwa uwitondera ubu buhanuzi bw'iki gitabo. Icya karindwi, amahirwe ya karindwi yanyu muri iki gitabo cy'ibyahishuriwe ni 22 umurongo wa 14. Haravuga ngo hahirwa abamesa imyenda yabo, hahirwa abamesera ibishura byabo cyangwa se imyenda yabo, kugira ngo bemererwe kwegera cya giti cy'ubugingo kandi banyure mu marembo, binjire muri rwa rurembo. Abo nibo bahiriwe. Hahirwa bamesuye imyenda yabo, ibishura byabo, kugira ngo bemererwe. Babimeseye he? Mu maraso y'umwana w'intama w'Imana. Hahirwa bameseye ibishura byabo, imyenda yabo, imyambaro yabo mu maraso y'umwana w'intama w'Imana, kugira ngo bemererwe kwinjira mu bwami bw'ijuru, kugira ngo bemererwe kwinjira muri rwa rurembo. Bene data, reka iri jambo ridukomeze tumenye ngo muri iyi si rutarani rugufi, ntaho kurambiriza hariho. Ari abatunze byinshi, ntaho kurambiriza hariho na hato. Kandi ibyo kwiyorosa ikirago ni intabure, ibi byo kwiyorosa ni intabure, zakuvure ni intabure, ibiringiti ni intabure, amashuka meza ahenze ni intabure, ntaho kugoheka. Ni muri Yesu gusa umuntu yabona amahoro. Naho honyine gusa niho dukwiriye kubonera amahoro, nta handi hantu hariho na hato. Hahirwa rero abamesuye ibishura byabo mu maraso y'umwana w'intama w'Imana, kugira ngo bemererwe kwinjira muri rwa rurembo. Dawidi yaravuze ngo sinzaha umusaya wanjye ibitotsi, ngo ntarabonera Uwiteka Imana yanjye ubuturo. Bene data, mureke tubonere Uwiteka ubuturo mu mitima yacu. Yaravuze ngo sinzaha Uwiteka Imana yanjye ibitotsi, umusaya wanjye sinzawuha ibitotsi, sinzemera kujya kuri ubwo buriri bugufi ntarambirizaho, ntaboneraho amahoro, ngo ntarabonera Uwiteka wanjye, Uwiteka Imana yanjye ubuturo. Mureke dushakire Uwiteka ubuturo mu mitima yacu, naza azasange twiteguye. Kandi hahirwa uwihanganira ibimugaragaza, ngo kuko namara kwemererwa Yesu azamuha ikamba. Ubutaha tuzababwira amakamba abanesheje bazahabwa, kuko ntabwo twahawe kumwizera gusa, oya, twahawe no kunyura mu bigeragezo, twahawe no kunyura mu bitubabaza, twahawe, ntabwo tuzinjira mu ijuru ari uko gusa tugiye twemye, oya, tugomba kunyura no mu bibazo no mu ntambara. Kandi aho niho umuntu agaragarira. Ntabwo umuntu agaragarira mu byiza, umuntu agaragarira mu bibazo. Aho ni naho Imana iturebera, ni narwo rugero tunyuramo, n'urwo duhagarara hejuru. Ariko Uwiteka ari kumwe natwe. Ijambo ry'Imana riravuga ngo amaso y'Uwiteka ngo ahuta kureba impande zose ku isi yose, kandi vuba cyane, ngo kugira ngo yerekane kuko Imana yacu ari inyamaboko kuri barya batunganije imitima yabo bayerekeza ku Uwiteka. Hahirwa rero aberekeje imitima yabo ku Uwiteka mu gihe nk'iki kigoye kandi kiruhije, igihe tubona kiremereye, tube twiteguye ko n'ibindi bishobora kuza tukabyinjiramo. Torero rero ntabwo rizapfa kujya mu ijuru ritabanje kugira ngo rigira ahantu rinyura.
hari ibizamini tugomba kwinjiramo tukanyura tukagororerwa, ariko yego data hari ibyo twakoreye. Imana yacu ihabwa icyubahiro, Imana yacu idufashe, mureke twinjire muri Yesu. Umva bene data, tujye muri Yesu. Abatagisenga biratangaje, ubundi se tudasenze ubu. Ntekereza ko Dawidi yaravuze ngo mu gitondo ku manywa y'ihangu na nimugoroba ngo nzahajya niganyira niha. Yaravuze ngo nimugoroba no ku manywa y'ihangu na mu gitondo. 55 n'umurongo wa 18 muri Zaburi ubirebe, haravuga ngo nzajya nyiganira niha ngo kandi Uwiteka azumva gutaka kwanjye. None se azumva gutaka kw'abantu barimo bazimura? Azumva gutaka kw'abantu bacecetse? Azumva gutaka kw'abantu badasenga? Mureke twegere Imana kandi tuyegere dukeye mu mitima, tuyegere tuguwe neza. Gusa biteye ubwoba, burya hari igihe mu rugo naho hahinduka. Natangajwe n'umugabo umwe numvise, ngira ngo mwese mwaramwumvise hirya no hino, bamubwiye batariko kuki wasotse ukaburi mugenda kandi bitemewe ntugume kandi ari guma mu rugo. Ni mu bihugu byo hanze, ntabwo ari hano iwacu. Aravuga ngo yewe ngo corona iri mu rugo iraruta iri hanze, iraruta iri hanze. Ati ramazi iyo hanze ariko iri mu rugo irakomeye. Ahubwo icyo cyaba ari cyo kibazo. Ubu rero tuzasohoka muri guma mu rugo, dufite ubuhamya, dufite icyo dushobora kuvuga, dufite icyo ubuhamya bwiza dushobora kwereka abandi, cyangwa se abandi bafite ibiremo, bafite n'ibindi bitari bikeya byabashubije inyuma. Mureke twegera Imana nayo izatwegera. Nicyo nashakaga kubabwira, mbereka ko isi yacu ni nk'urutara rugufi umuntu atarambirizaho, kandi nanone ibiyirimo byose ibi biyisakaye twita ngo ni ibisubizo, bimeze nk'ikirago cy'intabure. Ni ikirago cy'intabure kuko abantu bageraho bakabona ntacyo bimaze, bakabona ntibyabarengera, bakabona ntibyabarenza umutaru, bakagezaho babisuka hanze bakavuga ngo nubwo twabiruhiye nibigende ntacyo bimaze. Igifite icyo kimaze ni ukuba muri Yesu. Dawidi yavuze ngo nzajya ndyama sinzire niziguye ngo kuko Uwiteka ari wumva kuba amahoro. Mureke twinjire muri Yesu, aho niho tubonera amahoro, afashe imitima yacu kandi akadukomeza. Murakoze cyane bene data. Imana ibahuheze umugisha, abumvira ijambo ribagere ku ndiba y'imitima kandi ribafashe ribakomeze. Mureke ntitukajye tuvuga amajambo gusa yo kudufasha gusa, twumva ko ari nayo mpamvu dufite abantu benshi bagenda basubira inyuma. Ni abantu bigishijwe gusa ubutumwa ngo bw'ibitangaza, ntibamenye ko hari n'ibibazo, ntibamenye ko Imana ihamagara abantu ikabanyuza mu ruganda. Hari ahantu tugomba kunyura no mu ruganda, naho muri urwo ruganda izahabu iruvuyemo irushaho kurabagirana. Muribuka hari ubwo nigeze mvuga izahabu, mvuga ukuntu nayibonye ivuye mu muriro nuko imera. Hari ibintu byitwa inkamba bivamo. Ntabwo tuzajya mu ijuru dufite inkamba, tuzajya mu ijuru tutagifite inkamba. Inkamba zaba zaratuvuyemo, kandi inkamba kugira ngo zituvemo nuko tuba twinjiye mu muriro. Izahabu ijya mu muriro, inkamba akaba ariho zigaragara. Ariko iyo iri hanze ubona yera irabagirana, ariko iyo yinjiye mu muriro isohokamo inkamba zikavamo ikanarushaho kurabagirana. Rero natwe iyo twinjiye mu bigeragezo, aho niho dusohoka tunesheje, tugaragara dufite ubwiza bwinshi bwihebuza. Ubwiza bw'Imana butugaragaraho. Imana iduheze umugisha kandi Imana iduha imbaraga zo kubasha kwinjira mu bibazo nk'ibi n'ibindi birenze ibi. Dufite ibibazo bitandukanye, buri muntu ku giti cye. Hari ibyo dusangiye, hari n'ibyo umuntu afite ku giti cye. Ibyo byose ibyo rero bene data ndagira ngo mureke tuzabisohokemo, ubwiza bw'Imana butugaragaraho. Turabagirana, tumeze nk'izahabu nziza irabagirana. Kubera iki? Umwuka w'Imana. Nta kindi kibidushoboza, ni umwuka w'Imana ubana natwe. Wa muririmbyi yaravuze ngo asigaye abana natwe, ntabwo akiza kuri twe, asigaye abana natwe. Mureka atinde kuri twe. Yohana yaravuze ngo umwuka ngo yambwiye ko ari we, ngo yarambwiye ngo uzabona umwuka w'Imana arimo ahamya Yesu, ngo aza agatinda kuri we, ngo azaba ari we. Mureke umwuka w'Imana atinde kuri twe. Natinda kuri twe turatera intambwe nziza. Ibi bibazo tuzabisohokamo neza n'ibyiringiro bizima no kwizera gukomeye cyane. Reka dusenge Imana ibashe kudufasha twese kugira ngo tubashe gukomera mu bihe bigibi no mu minsi iremereye ngiyi. Mana tugushimiye kubwira ijambo, kandi ijambo ryawe ureke ribe imbuto nziza ibibwe mu mitima y'abazaryumva bose, rizabafashe kandi rizabakomeze muri ibi bihe turimo by'ikigeragezo cya corona iri ku isi hose. Reka turindwe n'imbaraga zawe, reka dukomezwe nawe Mana, uduha imbaraga z'umwuka wera zibasha gutuma dutera intambwe
kuzageza dusohotse muri iki kigeragezo abantu badahemutse, abantu badapfapfanye, ariko duhagaze neza nk'abana b'Imana. Dutumbira Yesu gusa, niwe banze, niko ijambo ryawe ritubwira ngo dutumbira wewe Yesu wenyine, niwe banze ryo kwizera, kandi niwe ugusohoza. Ushimwe Mana kubafasha, ubafashe bose abari hirya no hino, imbaraga z'umwuka wera zibakomeze kandi zibaha imbaraga zo kunesha. Turagushima kuko ari wowe utanga imbaraga zo kubasha gutuma abantu bihangana, tukazasohoka muri iki kigeragezo turinzwe n'imbaraga zawe. Turasabira igihugu cyacu cy'u Rwanda, ugihe imbaraga z'umwuka, ukirindisha igicu cy'abamarayika, ubwiza bw'Imana butugote, ukiza abarwayi. Twarakubwiye Mana ngo abarwayi uzabarinde bose, ntihakagire n'umwe utakaza ubuzima kubera iki cyorezo cya corona. Urinda abakuru n'abatoya, iburasirazuba, iburengerazuba, amajyaruguru n'amajyepfo no mu mujyi wa Kigali, cyane cyane hari ikibazo. Mana uhahagarare, ureke imbaraga z'Imana zihamanuke, ubwiza bw'Imana buhamurikire, abarwayi bakire, maze tuzagushime. Urabizi neza ko tuzagushima tuvuga ngo warakoze Mana, wagize neza kurinda abanyarwanda, wagize neza kurinda itorero, wagize neza kubana n'ubwoko bwawe. Amahoro yawe Mana nabane natwe twese, kandi nafashe abantu bose bakurikiye iri jambo, ribafashe kandi ribakomeze, rigiraho ribakura naho ribageza. Ndagushimiye Mana kuko ubarinda kandi ukabakomeza. Mu biganza byawe niho tubashize ubugingo bwacu twese, ngo bariho uburindira kandi bariho ubukomereza. Ni mu izina rya Kristo Yesu umwami wadukunze. Amen.